Hello guys, welcome back to Look Auto Lab. Nkuko koko nabibabwiye, ngiye kuzajya mbereka ukuntu imodoka tuyikora kuva kuri process ya mbere kugeza ku ya nyuma. Iyi ni imodoka tugiye gutera irangi, nkuko muyibona ni Hilux Revo 2022. Tugiye kuyitera irangi, ndabereka process zose. Aha ngaha ni imbere y'uko tuyitera ikihagera. Uri kubona ngaha ko kuri pare-chocs hangiritse, no ku nzugi n'ahandi hantu hose igifiteho utuntu tw'udukomere tw'udu scratches. Yes, ni uko nguko imbere yari imeze tutarayitera. Process ya mbere rero bayita body work. Aha ngaha tuba turi gukora ku mubiri, turi kugenda tureba utuntu tw'udushwarure twose, ahantu hose imodoka iba yaragiye ikomereka tubikuraho. Aha ngaha tuba turi gufixa ibintu byose. Yes, iyi ngiyi ni body work igikomeza, still baracyafixa ya pare-chocs ibitarimo neza, utuntu twose tuhita tutwadjustinga. Aha ngaha noneho bageze kuri process yo gutera amasitike kugira ngo bapfuke hahandi hose bakoze body work. Urabibona ukuntu aha ngaha imodoka yari isimera ya. Guys, namwe izanyu mugomba kuzizana tukazibashyiraho ku cyangwe kabisa. Yes, njye nkora muri JSB Garage, muri kuyibona dore ngiyi modoka. Aha ngaha bari gutera izo bita amakushi n'andi ma process yose. Aba ni aba engineer bacu baba babizi ibintu by'amarangi kabisa. Urabibona ya modoka ukuntu yatangiye kugenda imera. Utu twose ni udu process tw'amarangi kugira ngo ahantu hose hagiye harimo udukosa tudukureho. Aha ngaha imodoka yari yarangije guterwa irangi rya nyuma. Iyi modoka irangije guterwa bayikora ibyo bita kuyisimoniza. Amajante yayo nayo ntabwo tuba twayibagiwe, turaza twayakubiti cyangwa agahita aza ari mashya ameze neza kabisa. Yes, dore uyu mu engineer wacu aba akiri kuyisimoniza kugira ngo umubiri wayo ugarure isura nziza y'uburyohe bwo gushininga. Aha twari turi ku puramparasa, turi gushyiraho pare-chocs nshyashya na calandre yayo. None imodoka yarangiye, ni uku nguku yari imeze, iryoshye yose. Nawe urayireba ukuntu ishininga, urayibona ukuntu ishininga kabisa, as brand new, as brand new. Yeah guys, we are the best in auto care, you should bring yours. Urayibona ya calandre ukuntu yahindutse, urabona ko imodoka yabaye nshyashya yose yose.